nkuko mubibona rero twagiye ku ishansiye ahangaha n'ahandi ni ku muhima aho bita bahita gutanga ndahabereka ningera hano hejuru ariko niho metero jada ari kubarizwa ni kuri ino shansiye turi kugenda tugenda gake gake ngo turebe ko tumugwa gitumo bahita mumubona muramwibuka yaririmbye indirimbo nyinshi cyane naringuwe iyi ni ya shansiye rero nababwiraga metero jada abarizwaho kazi tumushakisha ahantu nari yishe cyane ariko byanga gukunda turamubona Yes rero nkuko nari maze kubibabwira mu kanya gato gashize turongeye turagarutse iki ni igihango TV bo turi kumwe na undi yitwa Maitre Maitre amakuru yawe Okay tugusanza ahantu nubwo ndi guseka ariko mu kanya turaganira ndimo nanakubaza icyatumye ugera ahantu mbere na mbere nagira ngo mubaze Maitre ahantu wahageze ute bimeze gute Mana birenze aha ni mu mujyi wa Kigali kandi bihe turimo ni bya covid murabizi covid rero ntabwo byoroshye buri muntu wese akaza afite akora utakongeyeho kandi ibintu byakubana ibindi bintu nanjye rero nk'ubwo buryo ndi kugerageza gute gushakisha uburyo ki ibyo nakoraga hari byahagaze nashaka ibyo mbisimbura nayo mpamvu rero hano njye ndi umuyedi kwishansi kandi mamaze igihe ahubwo njye umuntu ukurangiye ahantu neza nta muntu rero wandangiye nk'uko uri kugumya ubisitikingaho ahantu nahanyuze mu minsi ishize barambwira ati wa muntu w'icyamamare mu muzi asigaye akorera hano ku ishansiye ni umuyedi ngira amatsiko yo kuza kureba rero Maitre nari nsanzwe nzi kuba atazi Maitre turi kuganira ni umugabo waririmbye mu bihe bya kera ngira ngo araza kubibwira birambuye muri kariyeri y'umuziki ariko uretse n'ibyo ngibyo ni umugabo tuzi nk'umunyacyangwe wawo ndi koko w'amafiyeri Maitre ni gute bisanze muri kano kazi man mase hari njyenyine mubona n'abandi ko bahari bari mu kazi bari gukora ni ukuvuga ngo akazi ko ariko kose njye ngafata nk'akazi niyo myumvire yanjye kuba naba ndi umuyeda ahembwa amafaranga ibihumbi bitatu umwaka umunsi amafaranga ibihumbi bitatu waryamye wayatora ntabwo wayatora kandi nzi gukubita inyundo umuntu afite imbaraga ute ntakora akazi ni nde muntu wakuzanye ahangaha bwa mbere Maitre bari umunsi wanjye wenda ntiyanyemerera kumuvuga ahangaha ariko ni nyine ni kapita w'iyi shansiye ahantu akaba ari n'inshuti yawe se oya nta nshuti mu kazi nawe nta nshuti cyenge nuko namusabye ko nshoboye ampa akazi yedi hano ngo turi kubaka etaje ngiye kujyaho nivo yindi ya kabiri hejuru hasi naho wabonye ko twahereye ahangaha mana akazi ndashoboye kandi ndashimye nzanavana ha promosiyo kuko ahandi nzajya nshobora kuzaba nanjye kuzashiduka ndi kafite ubuzima mana ni buzima rimwe na rimwe buraducanga ariko iyo ubworoheje ibintu birakundika ku bantu bamenyereye Maitre rero bamuzi mu bintu byinshi byagiye bitambuka bamuzi nk'umuntu watunze amamodoka ahenze umuntu watunze amazu ahenze muri ino Kigali umuntu watunze amastudio ahenze kera harimo niba nibuka neza ni Cool Vibes yabaga imuhanga harimo inzu nyinshi bagiye bubaka imuhanga ama gym tonic Maitre byagenze gute kugira ngo bisange muri buno buzima ibyo wenda nuko harimo ibyo burya abantu bakabya ko iyo turi muri showbiz umuntu asa no kubaka inzu y'icyumba kimwe abantu bakavuga ko ari ya danje ariko bitewe n'uko n'ubu ibi ndi hano gukora mare ni ukwiga nanjye ndagira ngo umunsi nzongera kwibakira iyanjye byagenze neza nzabona aho mpera nibura mvuga ngo ko aba bose dukorana aha bazava hari inshuti zanjye yaba bose bampaye akazi aha bizarangira ari ukuvuga ngo ibyo nibura ashoboye kuko wamugeraho umuhamagaye nanjye wamugeraho twarakoranye hano mu gihe tumaranye amezi abiri hano ibyo byose bizongera bigaruke njye ntabwo ubuzima nepesinga ubuzima icyo ari cyo cyose burahinduka ubuzima icyo ari cyo cyose bwaba bubi ejo bukongera bukaba bwiza murakoze cyane Maitre ati ubuzima bwaba bubi ejo bukaba bwiza ariko ikigaragara hano rwose muri za mvugo z'ubu Maitre ahantu tumusanze yarakubiswe utwihanganire gukoresha iyo mvugo ariko ku muntu ukuzi kera ku muntu z'amamodoka wagendagamo Maitre byarahindutse ubuzima bwaragukomeranye mana ubuzima ni iki se ubuzima nyine ni hasi ni hejuru byatewe n'iki nawe wamburiwe mbaraga mana aba ari sitori ndende wenda uyu munsi utavugira hano kuko ngomba gusubira mu kazi iminota
mpawe cyangwa se nawe kuntungura hangaha urumva ni waneguje ngomba gusubira mu kazi ariko ku buzima bwagenze ni nkuko nabandi bose bihe bisubira inyuma Eric nkuko rero ari mu mbaza mbaza uti ubuzima bwahindutse gute ko kumva ngo nagiye mu mahanga ibyo nagiye nkora cyangwa se navuga ngo nubundi nta cyahindutse cyahindutse gusa nuko nageze inaha usanga ko hari covid ihagera kuko nageze inaha mu kwezi kwa 11 kwa 2019 covid 2020 urumva rero hari ibintu byinshi nari natangiye cyangwa se navuga ngo nari nakoze byose byahise biba affected so ikintu kiriho rero gishoboka ni iki ni uko njyewe ndi umukozi njyewe ndi umuhadi weka nta kintu gisima rero bubwiye kuba naba umuyedi hano numva njyewe ayo mafaranga nkorera hari icyo yafasha mu buzima bwanjye niyo mpamvu nubwo akazi kari ko kose kubona ahandi hose nari ndi n'ubuzima nawe umuntu aba ahiga amafaranga ameze kuko harimo abantu bazi ko hanze habera ibintu byiza gusa iriya mihanda myiza muhabona amamodoka meza muhabona mukaba muzi ko hariyo yagize gute ariyo duhoramo tugenda so ikintu kiba kiriho hanze naho uravunika kugira ngo ubone amafaranga rero igishoboka cyangwa se navuga ngo njye nakomerejeho ibyo nasanze aha cyangwa se n'ibyo nari mvuyemo nakomereje ibyo nari mvuyemo ntabwo wenda nubakaga cyangwa se nakoraga ariko ibyo nakoraga nabyo byamaga amafaranga byansabaga gusa nk'uko nsukunze rero ikintu kiri imbere mani ni mani ko ni mani no ku buzima bwahindutse bukajya hasi ariko I hope ko bizagenda neza hamwe n'iki no gusenga kandi wenda n'abari kubona ikiganiro baramfasha gusenga kugira ngo nongere nsubire mu murongo sinabigiyemo kwenda nanywe ibiyobyabwenge cyangwa iki nabyo gishimira imana nabigiyemo kubera ko ni uko ubuzima nyine bwahindutse bukaba bube bwiza aho covid itangiriye urumva njye nize siporo nshiye ko n'umuntu aba yarize ibintu byinshi bitandukanye cyangwa se azi gukora ibintu byinshi bitandukanye ariko kariyeri yanjye iri kuri power one ni sport ni fitness coaching ni fitness ni personal training ibyo rero muri iyi minsi abanyarwanda barakennye ntabwo uzajya gufata umuntu wishyurira abana batanu cyangwa se bangahe minerva ngo yishyure n'umu personal trainer cyangwa se njye nimba mfite babiri batatu bangahe ngomba kugira gute ngomba gushaka ikindi nanjye cyamfasha kwishyura inzu muri Kigali gufasha ubuzima bwo kurya Imana ibintu iyo ubuzima bwahindutse bukaba bubi njye ntekereza gukora kugira ngo nibura ibintu bigende neza umuntu rero ufite ishansiye nawe aho ayifite hose wumva yampa akazi maze kumetiriza gukora ibintu by'amashawapante maze kumetiriza ibintu byinshi hano mani mwaka kazi so navuga ngo rero nta kidasanzwe kuri njyewe umuntu apfira mu mutwe nk'uko nabivuga niho umuntu abanza gupfira cyane ariko ibindi bisanzwe mani yamwe no kwizera mva ko imana izabikora nibyo koko uwo rero ni metire jado arimo aranabagira inama nk'urubyiruko rumwe ruhora ruvuga ruti twabuze akazi uyu mugabo muri kubona hano ni umwe mu bantu w'icyitegererezo cyiza yatunze amafaranga menshi yatunze abagore benshi ntekereza ko atari umwe nawe araza no kubibabwira yabaye mu buzima bwose buri rix hasi hejuru ariko none uko muri kumubona arimo arafonda ubuzima ahereye kuri zero ndabeshya metire ni ko kabi abagore se abagore ni iki mana umugore wanjye ni iki naho nkuru ubuzima umugore wanjye ibintu byose umugore wawe ni ishansi ibyo ni amateka hari benshi bagiye bakora ninde munyarwanda se bwo watunze umugore umuntu se wowe ko turi ahangaha maze gusambana n'abakobwa bawe yesi njya asambana ibyo byurabizi ko nkijijwe cyane kandi usambanye n'umuntu ni icyo aba ari umugore wawe oya ntago njya asambana metre nari nkiri kuvuga nti urubyiruko rero hari isomo mbwiye kwigira kuri uno mugabo harimo gushyira umupira hasi mugashaka ubuzima harimo kumva ko ubuzima bwose bushoboka harimo kwiyakira mukareka ineza ikaganza nk'uko turi kubibabwira metire ngira ngo rero hari abantu benshi batakuzi neza ndagira ngo nguhe akanya gato wibwira abantu wibutse abantu muri bya bihe abatakwibuka haba muri kariyeri y'umuziki haba nk'umunyamafaranga ndakuzi kumuhimba njyewe ndi kubibabwira ndakwibuka yibutse abantu mo gatoya bibuke metire jadubundi ni muntu ki ndahera hese ko
duhere ku muhima ku muhima abantu muhima ni quartier nakuriyemo muhima ni kwa mabukwe muhima ni quartier yandeze ko guhera ku myaka yange y'ubutoya natangiye ncuruza imyenda nyabugogo ndumwana mutoya cyane abantu barabizi no kuvuga ngo rero nacuruza imyenda nyabugogo nyabugogo ni mu muhima ntaha mu muhima kabakene ngira ngo mane ku myaka yange nka 10 n'ingahe n'itatu nabaga muri kabakene nabaga mu isoko rya nyabugogo ni mu muhima hose muhima rero nawe higiyemo amafaranga yewe umuntu arana yabona nubwo amafaranga atagwira cyangwa se ujya arayiga gatuza ariyo mpamvu ubona n'ubu murimo niwo ndi kubamo umuyede Imana wambariye inkindi ubwo ntiwaba uhambariye ubucoce oya mana ariko nonese nongeye nkambara inkindi abo bantu bajya he barajya he ko ijuru rigiye gutabara tukwizeza ko kuva twakugezeho tugiye no gukora ubuvugizi hari abantu benshi batari bazi ibyo uri kubamo hari abantu benshi batari bazi ko ubuzima bwaguhindukanye hari benshi bakeneye aba personal trainers ngira ngo hari byinshi bigiye guhinduka ku mibereho yawe natwe ubwacu turaza kugira akantu dukontribute batuguhereze kugira ngo tugufashe gucuma iminsi meta mbashimiye cyane kuko mutima ufashe ubundi nkeka ko ibyo byanyu cyangwa se icyo televiziyo yanyu igendereye yaba ari cyo buri banyarwanda bose bari bagendereyeho kumva ko ntimusange nka kugira gusa mu nteze abantu kiriya ko ibyo njye ntakigiriye iyo mandate kumva ko uzaseka batanyishyurira inzu se wenda nimba narabaga mu yamejuru nkaba naragiye muri ya makeya nakurikije uko ubushobozi bunyemere ariko imbere ya byose ndabashimira Imana ibaha umugisha kuba mubyemeye nuko nzi ko muzabikora igihango TV hari kuba koko nk'ibivuze wankorera ubuvugizi mu kazi kanjye nkora nibura buri munyarwanda wese wumva ko ashaka kugeringa fit cyangwa se ku fitness andebe nanjye hari icyo namufasha bijyanye na skills yanjye kuko mbibutse ko ibintu nibyo nize muri diversite abandi wenda harimo abo twiganye muri sekayi Kabgayi kuko atangiye wenda avuga ngo mbibwire naza kugarukaho nigaga itangazamakuru kugera mu wa kabiri ariko nyuma nza kugera amahirwe aho ngereye hanze ni komite siporo ariko n'ubu ngubu ndi kurwana no kugira ngo Imana nifasha umwaka utaha yenda ubuzima bwawe bwongeye bwasubiye neza na covid izaba yavuyemo nakomeza na masters kandi muri siporo kuko ndabikunda ariko icyo ari cyo cyose n'ubu hano mpari ejo we never know ushobora kuzanga n'ababimwubatse ariko metre jado wenda bata munsi nk'abantu bahoze ubivuga ngo umuhanzi ukomeye ni iki nakoze indirimbo nyinshi ziratuma wenda icyemezo waranzonze barayizi nakoze indirimbo na Tuff Gang kumwe na Peace and Peace kuri Jay Polly kuko hari ibintu byinshi twagiye dukorana hari amaproje menshi twakoranye agitangira navuga ngo igihe cye cyo gutrendinga yakoranye n'abahanzi benshi batandukanye ariko abanyibuka wenda banyibukire mu ndirimbo icyemezo ducishirize abantu bajye banayumva metre ngira ngo nubwo uri hano hatari mu bintu biri byo guseka cyangwa kwishimisha ariko ntago waheranwa n'agahinda turakuza cisha akantu bana ni ryo banga ryanjye usharuka ni ryo banga ryanjye kuko gora nseka gora nishimye nibyo bifasha kuba n'ubu uyu munsi ndiho nta kidasanzwe rero reka mbabwire ni byemere disi byemere byemere nafashe icyemezo ubu noneho wowe ubwo wamenye nanjye nakumenya oya sinzongera gukunda abandi fashe icyemezo mu byo nkora we mu byo mvuga sha mu byo ndeba we umporamo haba mu ijoro haba ku manywa nzirikana cya gihango twagiranye mpita mu nzira numva utunyoni ntago unagerageza kwiyegeza mikorofone neza kugira ngo n'ijwi risohoke neza metre urumva ko inganzura cyayo ifite ariko metre niki cyatumye ureka umuziki ubundi bana urabona ko ufite swaga umuziki wakawushoboye bana lebo zaraje niki gituma ureka umuziki wowe umuziki wenda ko ni benshi babimbaza narawukoze ndetse ngira no ku rwego wenda numva ko ubwo ari rushimishije kuri bamwe ariko kuri njye habamo challenge ni buri kazi kose naka ndimo cyangwa se n'ubuzima ubwabyo bwubatswe n'ibintu bita challenge
the challenges yuko ziriho cyangwa se uko uzibonye mu kintu gukura nicyo bimara cyase kuba mature enough nge naraje kwicara ndavuga ngo uko nifuzaga gukora umuziki nuko nari na utangiye naho nagombaga kuherekeza ikintu cyanciye intege nyine n'imbogamizi cyangwa se n'uburyo ki tere yacu imeze tere yacu uburyo imeze cyangwa se music industry muri makeya Eric wenda nawe hari amakuru ufiteho yego isaba ikintu cyo kuvuga ngo ushore rimwe na rimwe ibyo ushoboye bibe byinshi kurusha ibyo uzungura kandi kuko natangiye umuziki mfite umuryango ngomba gufidinga mfite responsabilite zimwe zitanyoroheye rero nabonaga music amafaranga nashoragamo ntabwo yari ahuye nayo nasaruraga ngo bivuze ngo icyo gihe rero cyo kugira gute cyo kuvuga ngo nimba nta ndi gusarura bingana n'uko nashoye biba bisobanuye ko ushatse wahindura iki wahindura kariye wahindura umuvuno wahindura umuvuno nk'uko bivuze nahinduye umuvuno rero njye nikomereza siporo eva kuvuga ngo wenda uko ubushobozi kuko ntawe ngira umfasha usapotinga nta mubyeyi wenda cyangwa mukuru wanjye cyangwa mushiki wanjye byose nabikoraga mvuga ngo njye mbona na minervale barabizi wenda nk'abantu njye nize secondaire nk'uze mvuye mu isoko rya Nyabugogo kuko nabikubwiye hari harabaye moretari nabwo secondaire sinayize ngo nyirangize wasi narigaga rimwe na rimwe hakaza kubamo za difficulties zijyanye n'iki na responsabilite ariko nshima Imana ko naje kurangiza secondaire ibintu byanjye rero cyangwa se uko Imana igenda ishoboza n'abantu wenda bamba hafi mu kungira inama ko nabona bishimira umuntu ashobora kuba ataguha amafaranga ariko akaguha inama kandi bikaba iby'ingenzi ibintu byanjye rero ukuntu rimwe na rimwe njya mbikora hari igihe njyamo pose ubu iyi myaka yose ishize ni pose wafashe metero aho ngaho witubeshya ubwo ubuzima bwarahindutse wenda birumvikana n'abagufasha babona abo bahera ariko nta pose y'imyaka irindwi imyaka umunani abamfasha abanyemeye ko uwa mbere nta muntu urimo umbwira koko ndabizi ko abanyarwanda bagira umutima ufasha kandi rimwe na rimwe niyo njye ntago wenda njaha ngo ndire cyane cyangwa se ngire gute kumwe ufite umutima ufasha buriya n'ubundi ntagombera ko watatse cyane agombera kubona ko ubuzima bwahindutse nk'uko nawe wabibonye ubuzima bwarahindutse wumva nyine yabikora arabikora ariko njye nabikubwiye nshima Imana igihe icyo ari cyo cyose nshima Imana rero ko naje kugira gute uwo muziki nubwo nawukoze hari abantu bamenye izina Maitre Jado uburyo n'uyu munsi umenye ko ari icyo nshoboye kaba wenda unyibuka icyo gihe nje hari wahita umbonamo nka Maitre Jado ntabwo wenda wambonamo n'undi muntu wese from nowhere Maitre nta tutaguciye mu ijambo aho ngaho ngira ngo waje kuri ya generasiyo benshi bita ngo ni mini rica iriya generasiyo kiriya gihe idiferensi wa gute na generasiyo turimo ubu ngubu wagereranya gute igihe cya kera n'icyo ubu ngubu Maitre nonaha wicaje umuhanzi nka Meddy ukicaje umuhanzi nka The Ben ukicaje umuhanzi nka habari muri Tuff Gang kubabaza uko kiriya gihe byari bimeze ubivuze neza ngo ni mini rica iyo generation yanyu ubwo wenda nanjye ni mubari tukanye na mine kuko hari abantu benshi mine zari zitezemo kiriya gihe wenda abantu babona umuziki uyu munsi bakabona ukoze indirimbo imwe ebyiri uramenyekane twe ntabwo ariko byari bimeze ko twagiraga radiyo imwe yari radiyo Rwanda ngira ngo nibyo byagatumye mwaramenyekanaga ahubwo byoroshye wakinwe na radiyo imwe wamenyekana nta televiziyo uyu munsi urabona mwansuye muri YouTube channel ni televiziyo mu minsi mike turashyiraho televiziyo izagica kuri cano zose Imana ibafasha duhereye hano ariko dufite intumbero nini yo gufasha abanyarwanda mpaka tubigejeje kuri next level Imana ibafashe nibyo mbifuriza kuko njye nkunda iyo bagenzi bacyasubira umunyarwanda wese hari yateye imbere natwe nda muzadukura ku ishansi nk'uko dushinduke turi gukora ibindi wenda turi no kubakorera akazi gafatika nk'uko bivuze ko wize n'itangazamakuru ahubwo ndaza kuganiriza mu gikari buriya hari ibiganiro tugomba kugirana ariko mwizeje ko imbere bizagenda neza ndabashimiye cyane rwose navuga ngo sinzi impamvu nemeye kuganira namwe ubundi hari abamaze iminsi amateleviziyo aza ngo YouTube cyangwa ngo niki bambwira ngo
nuko nawe waje nyine ngo munguye gitumizo gitumo zanyu rero nimwe nari mwari nige muzagwa ku muntu abatumure kuko wenda nawe narwanyije atagira ubyumva vuga ati cyane ko uyu mugabo turi kuganira ni Sentire Noire n'amadani menshi cyane wabwo j'adore Sentire Noire twaziye mudani yewe nayo ndabakubise cyangwa se nawe nari ngiye kugukubita ariko oya ni ukuvuga ngo njye akazi kanjye cyangwa se ibintu byanjye byose bicamo bugufi cyane nyahari ariyo mpamvu n'amafaranga kuyabona mbonya niyo mpamvu ahubwo Imana igiye gutuma tugirana igihango ubuzima bwawe tukabuhindura ku mugaragaro simbizi ubwo twari ababyeyi babyizeza cyangwa se babyizeza n'abandi nkanjye bigira kwizera metre kuva twakugezaho ibintu birahinduka tukiri aho ahubwo ndagira ngo nkubaze ukomoje kuri Medina Ben no ku bantu mwatangiranye ubona gute kugeza ubu ngubu Medina Ben ubabona gute kwanza ubona gute bound cyangwa se imibanire hagati ya The Ben na Diamond nyeka ko nubwo wavuye mu muziki tugeze bagarika kubukurikiranira hafi nawe nagusanze kare nubwo utambonye arimo umva radio nabibonaga banje ubuzima bwanje radio nyihorana hafi kuko hari silo gabura nkunda kandi nkurikiza mu bintu byanjye byose yo kuvuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru iyo rero iyo ufite amakuru ufite ibintu byinshi showbiz ndayikurikira hasi hejuru yes nk'umuntu rero wikurikirana nzi ko usigaye ubona inkundura y'aba batanzania n'abanyarwanda bya The Ben na Medi wowe duhere kuri The Ben na Diamond Platnumz umumibanire yabo yigereranya gute n'iya Bruce Melody hamwe na Konde Boy nshatse kuri gusubiza yenda mu gisubizo kimwe nakubwira wenda hari icyo nago ari kureka mbirambure kuko ni byinshi buriya umuziki cyangwa se uko showbiz imeze muri iyi minsi hariho hose yabaye akazi kandi iki niyo kirimo akazi niyo mpamvu none ahangaha nimba hari nka event runaka yabaye ikomeye hari ikintu ujya kubona ukabona umuntu afite bounce ukabona hari security ukabona hari polisi buriya ntabwo baba barinda iki ntabwo baba bavuga ngo wenda hari ikintu runaka ahantu hose hari amafaranga habamo n'iki habamo n'ibintu bibi byinshi habamo n'ibintu bigoranye bivuze ngo rero nshuti yanjye hari abari abagabo then buriya nubwo abenshi abantu batabizi ariko njye nk'umuntu w'umuhanzi kandi wabaye muri music industry igihe kinini kandi kera then ni umuntu akikugera imbere ubona atara ubona ikintu bita umuririmbyi muri buriya music igizwe n'ibintu byinshi ariko ikintu cya mbere cyo kuvuga ngo utrendinga cyangwa se umuntu wese akubonemo ko urashoboye nuko ubura umuririmbyi umuntu rero iyo umuririmbyi biroroshye kugushakira umuntu ukwandikira umusongwriter uza kukwandikira indirimbo iyo uri umuririmbyi biroroshye kuvuga ngo ube connected well connected n'umuproducer kandi production abantu benshi ntibakumve ko ari iriya yo muri studio gusa kujyaho ga kiko kafiramo amasineya ugashyiramo ibintu production ubu aho industry yagukiye production irimo no gucuruza kandi nibyo natangiye mvuga iyo harimo ikintu harimo gucuruza habamo nuko agatuza ureba n'umuntu mugapima agatuza bro nukuvuga ngo rero kuri mugashyira nko murya mushyira ku murya this time wenda bikompare nk'iki ni urugamba rweruye urugamba rweruye rero ntibakumve ko ari ukuvuga ngo urugamba ni imbunda ubundi none abo ngubo nk'abanyarwanda twakwiye kubona Ben nk'umuki nk'igisirikare cy'u Rwanda cyangwa se indi pati ikomeye ku Rwanda yagiye muri Tanzania kwinjirayo bikaba successful ni itsinzi y'abanyarwanda twe twagakwiye kumushyigikira cyangwa se kumujya inyuma tugapushinga Diamond nubwo abamuhaye kurabo ariko nawe hari icyo aba yamubonyemo niyo bamaze gukorana hari ikintu aba amaze kumubonamo gituma atamurekura gituma atagira gute kandi atarekura ya mpano noneho urumva na Ben nawe kuko ari nk'umuhanzi uba wiyumva nk'umuhanzi ukomeye hari proposal wenda aba yarahawe agashaka kugira gute kagatuza kuko nawe gahari agashaka kukarega iyo ukareze ku muntu ugukeneye rero kandi ufite ukurusha amafaranga hari ibintu byinshi bimwe na bimwe yagutega ariyo mpamvu nabwira Ben ngo yitonde kuko kugera imbere ya Simba my brother njyewe ntabwo ndabona umwanya wo kwicarana nawe ariko ndamukurikira kandi urumva nimba narakoze umuziki kuva 2007 kuva kubera icyo gihe
Diamond nawe baramuzi kuri icyo gihe yarameze. Diamond ni umuntu ufite strategy ya business kurusha uko ari umuhanzi. Ni ukuvuga ngo urebe wamugeze imbere ushoboye akagusaba ko hari icyo kandi niko mbitekereza ko Diamond yabonye ko bien aramukeneye. Dufite indi mpano rero nibura dufite nibura ku rwego nk'urw'abariya ni hagati y'umuntu bita Bruce Melody na Melody. Icyo cyo nakemera rwose kuko nk'umuntu numva natangiranye umuziki n'abo bagabo babiri nakubwiye. Influence nini ya Melody, influence nini ya Ben mu muziki nyarwanda ndayizi. Ntabwo rero urumva nimba abantu bahereye bamaze mu muziki imyaka irenze 18 imbere y'undi muntu wese ahita abibona. Cyane ko Diamond yanaje nyuma yabo. Urumva rero mana nabikompara n'ibintu biri muri hagati muri industry yanyu. Ubu this time uzajya kubona ubone ngo Yago TV show ubone ngo TV runaka wenda sinze kugira amazina ahangaha ariko uzatangira kubona ko naba habayemo guhanga. Uzatangira kumva ko habayemo ibyo bintu ngo byo kuri reportinga. Kuvuga ngo rero niyo wakoranye n'umuntu kandi bose abenshi uzakurikirane uzasanga umwe aba yarakoreye undi cyangwa se yarakoresheje undi. Ni ukuvuga ngo iyo ibintu byose byamaze kubonekamo amafaranga cyangwa se byamaze kubonekamo akaryo mbariko mbivuga abamo kurushupezanya no gushyira mu mirwe. Ni ukuvuga ngo rero Man Ben ni igifi kinini, Diamond ni igifi kinini muri Tanzania, Ben ni igifi kinini hano. Ayo mafi rero akeneye ahantu uko ntabwo yakogera mu nyanja cyangwa se yakogera ahantu hamwe ngo tubure amazi ataru. Biriya byose rero byagiye biba ni iki n'amazi ari gutarukira abantu bamwe na bamwe. Njye navuga ngo ahubwo twebwe tugire gute tuvomera amazi mu gice kirimo igifi cyacu kugira ngo kibone uko cyoga bihagije kibone uko nawe kigira gute. Even n'undi uzajya sinzi wenda ubwo wari umbwiye ngo undi nawe ngo wagiyeyo muri Kampala. Ari uwitwa Medi nawe afitanye bound na byita imibanire na amwita nde uriya mugabo wiwe bakunze kuba bari kumwe yitwa Patoranking. Uramuzi nawe Patoranking? We na Medi ubu nabona amashumi bafitanye n'indirimbo muri Patoranking wo mu Nigeria. Urumva ko njye birambibona nabona nagize ngo yenda ni prank. Oya ntago ari prank. Ibintu byo kugira gute ni ibintu byo kubeshya ariko abanyarwanda turashoboye bro. Abanyarwanda turashoboye ariko njye buriyo iyo uvuze abahanzi mbere ya byose abandi bose babigiyeyo umuhanzi bita Tiger the Ben ebana big up to my guy Ben. Ni umuhanzi bro, ni umuntu nge twicaranye inshuro nyinshi, ni umuntu twamaranye igihe kinini mu mazi yaba muri studio wanjye yaba handi mana uriya mutipe ni umura sesinga bro. Sesinga kandi noneho agira creativity ya my the mensh wumva ko anibura ari related n'ikintu bita music. So navuga ngo rero ntabwo wenda nshaka kumubwira abanyarwanda ko wenda batamuzi ariko Ben njye nk'umuntu uzi industry nubwo wasanze ahangaho ubuzima wenda buba bwaranze n'icyo ariko Ben nahariya narimo ndebe nyuza narimo ndeba wenda harimo nk'amacano menshi mwe mutazi abari mu zindi ndimi ariko bagaruka ko bagarutse ku ibyo zina narimo ndeba televiziyo imwe muri Afurika y'Epfo ndeba akantu bakozeho ni agacuriro gatoya ariko nabo barimo gukora kunkuza nk'ibi debate nk'iyi izina Ben ntabwo abenshi wenda rimwe n'abo bahanzi arya baba batabizi ariko man shout out to my guy arakora ni umuntu ahubwo nashyiremo imbaraga yumve ko agatuza ke kamaze kurenga iki abanyarwanda. Yes Maitre, reka rero tugushimire igihe tugiranye mu gusoza nagira ngo twibutse abanyarwanda ko bashobora gushyigira uno mugabo, bashobora kumuteza imbere mu byo ari gukora ndetse bashobora no kumufasha kugaruka mu buzima yahozemo bwa buzima tumuzimo nk'umuhanzi buzima bwa gistare hahandi yabaga kuko afite amamodoka n'ebana bwa buzima bwa Maitre ndagira ngo tumufashe guhera uno munsi tumuhindurira ubuzima kugira ngo rero ufashe Maitre nabyivugire nimero mushobora gushyiraho inkunga yanyu avuge n'uburyo mushobora kumwaccessingaho mukavugana ndetse tunamushimire dusoza. Urakoze cyane iyo aho uvuga icyo kintu wenda urumva amateka uzi muri 2010 nimba waramuranye n'umukobwa ntabwo icyo gihe umukobwa uyu munsi ni umugore ubwo gifite n'abana bakuru ntabwo wenda bari intuza wenda bari bimaze kuvuga ibyo ntibyarangiye kuko n'ubu ndi kwigira kubatizwa mu barokore ngiye kubatizwa. Urumva hari ubuzima rero ntabwo ari ukwenda ubuzima bwambanye ari naho nahera wenda ibyo tubice ku ruhande nahahise
kumuntu kandi ahise umuntu n'ujya kwa judginga uzabukoze nabe ahubwo igishoboka niki munsengere mu buri wese wumva ko hari cyo ya kwa inkunga yabi ibitekerezo cyangwa iki nuwampamagara ubwabyo akambwira ati pore cyangwa iki bifatika kuvuga ngo nimero yanjye ni 078-86-6301 wenda ni munafu numfasha urashyira ku biganiro hari ndabye kubaje mu gereza ariko kuba nemeye kuganira nawe nta gahunda ari uko neza ubwe gahubwo nuko ngi ibintu byanjye kenshi mbikora nihishe nyine iyo mpamvu nawe waje uvuga ngo nakwihishe ariko ndagushimiye yego nawe turagushimiye metre rero tunakurarika ko ubutaha tuzagaruka tureba icyo wabashije kugeraho tukareba n'icyo abanyarwanda ko bumvise iyo message babahaye ndetse tuzaza tunakuzaniye envelope hano yo kugusunikira ubuzima guhera no munsi tugiye kugufasha kugenda duhindura ubuzima bwawe kandi hari n'ibindi byinshi bigiye kuza harimo nuko twagufasha ugakomeza kwiga se twagufasha ugakomeza itangazamakuru cyangwa se umuziki ibyo byose abanyarwanda barajya muri comment batubwira icyo bagushakamo kurusha ibindi turagushimiye rero cyane metre kandi Imana ikomeze kugumbugisha mu bikorwa byawe bya buri munsi tubibutsa ku kini igihango TV kora like subscribe share comment twikomereza duhana igihango n'abanyarwanda duhindura ubuzima bwa benshi ndetse dukomeza gutera imbere asante sana metre ndabashimiye cyane nakunze akantu kanyu inoza yanyu siroga yanyu ngo reka ineza iganze yego reka ineza iganze mu banyarwanda kandi shimiye abanyarwanda